gatuma ntawe upfa kuvogera telefoni yawe nko kugira password muri computer ntikabe hagira uyivogera no muri urugendo rw'agakiza ugombye kugira password ugombye kugira akantu wibikaho ku buryo icyakunyeganyeza icyari cyo cyose wakibonera kukibyiga ni iki niyo password ese ufite password yo kwizera ufite password yo kwihangana ufite password yo gusenga cyukubise cyose urasenga cyangwa urasohoka ukajya kuvuga Sashimwe Kristo yazakuzwe muraho hobe ndahobe cyane long time igihe ni kirekire cyane tutabonana tutavugana tutaganira ari benshi cyane babinyishuje nanjye numvaga bakumbuye cyane numvaga I can't wait kongera kuza hano kongera kubana namwe rero Imana ihabwa icyubahiro kwibikoze ndizera ko muri amahoro muri hose inshuti zanjye zose aho muri hose shalom shalom abavandimwe shalom shalom n'abashobora kuba ari abanzi banjye namwe amahoro y'Imana ababeho tseko bidakwiriye nta mumaro wabyo n'amaro w'urwango rero ndabashuje mwese mu izina rya Yesu nshimishijwe no kongera kuboneka hano imbere ya kamera n'imbere yanyu n'imbere y'Imana munyemerere tubanze dushima Imana yuko tubana uyu munsi data mu izina rya Yesu turagushimye kandi turaguhimbaje uri Imana yo kwizerwa ibihe byose uri Imana ishobora byose uri umukunzi wacu uri inshuti yacu uri byose byacu twebwe abakwizera guhaye icyubahiro kubw'umunsi mwiza turemeye kubw'umwanya mwiza waduhaye ndagushimye ko ari wowe wawugennye ndaguhimbaje ko ari wabishoboje hari byinshi cyane byinshi biba biduhugije ariko uri Imana yacu uri Imana yatugeneye ibihe uko bigenda bisimburana ngo haye icyubahiro ko ari wowe ubikora mu ngeri mwiza ushyirwe hejuru rero umwanya wundi bumare hano ntabarije sinumvikane singaragare mwame simvuge ngo bari ryo wumvikana wowe muri ryo uganze ijambo ryose cyo ndi uvuga bari ryo wampaye maze mwongere mwiza rigende rigere ku mutima uwo ari we wese wagennye kugira ngo rimugereho uwo arigeneye rifitiye umumaro aba ari we rigeraho kandi rimugirira umumaro shyirwa hejuru mwongere mwiza kuri Imana yacu kandi yumva gusenga ikanasubiza uhimbazwe kubikoreye kwibahisha mu izina rya Yesu amen rero muraza kunyihanganira narwaye inkorora ariko be well in Jesus name ndaza kumera neza rero narimba kumbuye inshuti za Team TV narimba kumbuye abavandimwe banje bajya bansaba bati nyamuneka ntugatinde uratugaburira tukanyurwa data icyo akubwiye kuri twebwe ukakitugezaho no kuri tujya tunyurwa naje rero mbabwira narimba kumbuye bifuriza amahoro y'Imana bifuriza kugubwa neza mbabwira ngo nubwo bwose dufite byinshi bidukikije bibi bitoroshye biteye ubwoba abantu barapfa biteye ubwoba abantu bararwara biteye ubwoba impanuka ibintu byinshi bisa n'ibiteye ubwoba ariko nje kubahumuriza mbabwira ngo nubwo bimeze buryo ariko Kristo aracyari ku ngoma nubwo bimeze bityo ariko isi ntabwo yarangiye Yesu ashimwe nje kubahumuriza babwira ngo nubwo bimeze bityo ariko Imana iradukunda nubwo ushobora kubabaye warabuze umwana wawe warabuze umuvandimwe warabuze umugabo warabuze umugore warabuze ukunda uwo ari wese ariko nje guhumuriza nkubwira ngo nubwo bimeze bityo ariko Kristo aracyari ku ngoma kandi nubwo bimeze bityo umenye ngo Imana iradukunda ijambo ry'Imana riri mu Roma igice cya 8 umurongo wa 31 avuga ngo none ubwo bimeze bityo tuvuga iki Bwana sifiwe ubwo Imana iri mu ruhande rwacu umubisha wacu ninde Yesu ashimwe cyane bivuze ngo twanyura muri byinshi cyane ariko Uwiteka ubwo ari mu ruhande rwacu umubisha wacu yabande Satani yakifuje buriya kudukorera ibirenze ibyo twebwe tubona ariko kubera ko Uwiteka umukunzi wacu inshuti yacu
imana yacu, umuremyi wacu, umurinzi wacu, ubwo turi iruhande, ubwo tugose, ese umubisha wacu yabandi, ese naho yaba hari kugira ngo byashoboka. Ubundi buri Uwiteka atari mu ruhande rwacu, nukuri reka mbabwire ngo ababisha bacu batumira bunguri. Ushobora kuba umuzi, ushobora kuba utamuzi, ushobora kuba icyo ari cyo cyose kibi, icyo ari cyo cyose cyakugirira nabi, ariko kubera ko Uwiteka ari ku ruhande rwawe, niyo mpamvu ujya umeka umwuka w'abazima. Ushobora kuba hari ibibazo by'urimo, birashoboka. Ntabwo buri munsi ari haleluya, ntabwo buri munsi ari amin, ntabwo buri munsi ari amahoro. Ngeze kubibabwiraho ngo nk'uko umubwiriza bivuga, ibihe birasimburana, tuba tugomba kubyemera ibyo ngibyo, nta bundi buryo. Ibihe bigomba gusimburana. Uko wagize igihe kivuka, ugomba kuzagira igihe gipfa. Uko wagize igihe giseka, n'icyo kubabara kigomba kubaho. Nta kundi, niko icyanditswe, niko Bibiliya bitubwira, kandi nako tujya tubibona bisimburana. Rero ikintu gikenewe ni ukugira uburyo bw'ubyitwaramo, uburyo tubyitwaramo. Ibibaye birabaye, yes, ariko se tubyitwaremo duti. Rero ndababwira ngo naje kubahumuriza ngo nubwo hari byinshi cyane biteye ubwoba, ariko none umenye ngo Uwiteka ari mu ruhande rwacu. Mubisha wacu naho yakangana, naho yadutera ubwoba, naho yatunyeganyeza, naho ariko umenye ngo Uwiteka ari mu ruhande rwawe, kandi arakurinze, kandi aragukunda. Hari ubwo tujya duhura n'ibintu bikomeye bikakujegeza, ukabugera naho wavuga amagambo akakaye ngo ariko Uwiteka uri he? Ese twapfuye iki? Ese wankweho amaboko? Ese ibasi ibi birakunaniye kubikora? Kushobora byose ibi nibyo bikunaniye? Ese ariko reka mbabwire ngo muri byose Uwiteka, inshuti yacu, umukunzi wacu, umuremyi wacu, ari mu ruhande rwacu. Bitari ibyo hari byinshi cyane. Nigeze kubabwiraho ngo ari ikintu nkunda, hari ubwo kijya kinyibagira, ariko darubini cyangwa se jomeri. Buriya Imana idusije nka kajomeri gutya, ikatwereka ibiba biturwanya uko bingana. Muntu w'Imana, watuza ukavuga uti yo, buryo bwose mbanzi ko Uwiteka ntereranye, buryo bwose mbanzi yuko atanyitayeho, buryo bwose mbanzi ko iki kintu nkibaza impamvu cyantereranye, nkabona ari ibintu bikomeye, nkabona. Ariko reka nkubwire, ushoboye kureba gutya muri jomeri, buri kanya hajya wicara uvuga uti Mana ushimwe, Mana uhimbazwe, na cya kindi warakinyije, Mana uhimba. Hari ibyo Uwiteka dukiza tutanasenze, hari ibyo Uwiteka dukiza tutanabizi. Mwari mubizi? Hari ibintu byinshi cyane, byinshi byatugirira nabi, umukunzi wacu ataturi iruhande, ariko ushobora byose niwe nshuti yacu, niwe muremyi wacu, niwe murinzi wacu, niwe byose byacu. Rero nje kuguhumuriza nkubwira ngo kuva ari mu ruhande rwawe, umubisha wawe ntacyo azagutwara. Yesu ashimwe. Ushobora kuba rwose urengana, ushobora kuba uri mu bibazo ntazi uko bingana, ariko uyu munsi nje nkubwira ngo none se ubwo bimeze bityo tuvuga iki? Ubwo umukunzi wacu, ubwo umukiza wacu, ubwo Imana yacu iri mu ruhande rwacu, umubisha wacu yabande. Barahari. Satani niwo murimo we, yaje kwiba no kwica no kurimbura, ariko ubwo Imana yacu, umukunzi wacu, inshuti yacu iri mu ruhande rwacu, umubisha wacu yabande. Rero ndabahumuriza mbabwira ngo rero igisabwa nuko dukomeza kwikomeza ku Mana, dukomeza kuyegera uko bwije uko bukeye, dukomeza gushaka impamvu zituma twegera Imana uko bwije uko bukeye. Ikikujegeje cyose umve nta handi hantu wahungira, ahubwo wahungira ku Mana. Umve ubuhungiro bwawe nta bundi. Rega hari igihe cyo ngeze mbaganira ndababwira ngo hari ubwo uhungira ku muvandimwe wawe, akaba yagera ku irembo akaba nanabibona ngo ni jori, ariko pe bikanga, akavuga ati reka wapi, nta gahunda rwose nihutaga cyangwa nta mwanya afite cyane, mubwire ngo ntabwo mpari. Ariko Imana twizeye ntabwo ari bayari, Imana twizeye ntigiruho.
hari umuhanzi witwa Kwizera Alfred yogeze aririmba indirimbo aravuga ngo nkunda kutajya uba busy, ngo aho nguhamagare hose wenda kubona, ngo ntabwo ujya umbana busy, ngo ntabwo nomero yawe iba compose. Bwana sifiwe. Turasabwa kwikomeza ku Mana. Ikigukubise cyose hungira ku Mana. Amagambo mabi wumvise hungira ku Mana. Ibibazo bikugose bikomeye cyane wumvise hungira ku Mana. Ahandi hose tujya tuhahungira, ariko hakaba ubwo ubuhungiro bubaye butoye, hakaba ubwo rwose pe byanze. Rero reka mbabwire bwoko bw'Imana, nta handi twabona ubuhungiro, nta handi nta bwihisho bundi dufite uretse mu Mana. Kandi ubwire mu ruhande rwawe uhumure nshuti yanjye. Ushobora kurarurira ariko mu gitondo impundu zikavuga. Ushobora kurana ibibazo ubona utazi aho biri butoborere kugira ngo ubone igisubizo, ariko Uwiteka afite byose kandi ashoboye byose. Ese ashimwe. Ndamenyesha ko Uwiteka ashoboye byose, nta kimunanira. Gusa hari igihe cya buri kintu, nkuko mbibabwira buri gihe hari igihe cya buri kintu. Give time. Hereza umwanya ikintu, gihe umwanya. Kirababaje, kiraremereye, kikubujije, kiragutsikamiye. Yego ndabyumva, njyewe se buriya nuko ntabigira, ubu nabirariraho ngo njye ntabyo ngira. Oya nanjye ndabigira, ariko reka mbabwire ngo twikomeze ku Mana. Abaturanyi bacu bajya bavuga ngo tuwe kwateka umukama. Twikomeze ku Mana, tumwanganie kwa Mungu. Ukomere ku Mana, wumve nta gikwiye kukujegeza. Birahari biratujegeje, biratumaze, biturushije imbaraga, biradutsikamira, ariko reka duhungire ku Mana. Reka dushakire ubuhungiro bwacu mu Mana. Reka dushakire ibisubizo byacu mu Mana. Reka dukura amaso ku bana b'abantu, ahubwo duhanga amaso yacu Imana, kubera ko niyo nshuti yacu nyashuti, itajya dutererana, itajya tuburira umwanya, itajya twumva ngo ituvemo. Murabizi ko ugenda ukaganyira umuntu, uyu munsi rwose ngiye kuburara, uyu munsi abana banjye, akakuburira umumaro, yanze ahubwo akanakuvuga akagenda. Tuzi yuko Jori yaje akambwira ukuntu ashonjesheje abana. Rero niyo mpamvu mbabwira ngo tuwe kwateka umukama, dukomere ku Mana. Aba ariyo tubwira ibibazo byacu, aba ariyo dushaka. Inshuti zanjye, uyu munsi naje numva nkeneye kugira uwo mpumuriza. Ahari Uwiteka, hari uwo yabonaga yuko hari aho yarajegeye, abona nk'aho Imana yamwibagiwe, abona nk'aho oya ntabwo yakwibagirwa, nta nubwo yakureka. Yaguciye imanzi mu kiganza cyayo, uranditse utaraba urusoro mu nda y'umubyeyi wawe yari ikuze. Uko niko yabwiye Yobu wa none ni njyewe, ni wowe. Yaguciye imanzi, aragufite. Izina ryanjye, amazina yanjye, umuganwa Jolly arayafite mu kiganza cye. Data arayafite mbere yuko mba urusoro mu nda y'umubyeyi wanjye. Yarabizi ngo nzavuka kuri runaka na runaka, yarabizi ngo nzabaho gutya, nzagira gutya, bizagenda bitya. Ubu bya none ahangahe nibyo nzi ko nambaye umukara n'umweru, right? Ariko ntabwo nzi wo mukanya birayimeze bite. Nzi ko ndi ahangaha ho ndi nona, ariko ntabwo nzi mukanya ngo birayimeze bite. Ariko Uwiteka kuva bizi birabimeze neza. Rero ko nkubwire nshuti yanjye, komerera mu Mana. Ikikujegeje icyo ari cyo cyose ni wowe ukizi, komerera mu Mana. Numva hari ikikujegeje, numva kigutsikamiye, jya winyeganyeza, uvuga utari ku bundi ko Uwiteka ari mu ruhande rwanjye, wowe urinde mubisha wanjye yabandi. Kandi reka mbabwire ngo burya icyo ari cyo cyose kigutsikamira gifite amatwi kirumva. Buri kintu cyose kiriho gifite amatwi kirumva. Ikibazo icyo ari cyo cyose gifite amatwi kirumva. Icyo usabwa no kukivugisha, kivugishe, kiganirize, ukibwira uti yego nakubonye, lakini nipishe nipite, mbisa w'inkingiriza. Wenda kubanura wo kunzubaza gusa, kujya no gukomeza gutumbera Imana, kugira ngo igihe cyanjye cy'umugisha nikigera mbe ndangaye, kugira ngo igihe cyanjye cyo gusubizwa nikijya kugera mbe ndanga. No way, ntabwo nkwemereye, mbisa jya ku ruhande. Aho nibwo ubutsinzi butahi wawe. Rero nshuti yanjye, tubyumvikaneho ngo ibibazo ni byinshi, bitugoye ni byinshi, ariko nanone dufite Imana
yumva amasengesho. Dufite Imana ishobora byose. Isengeri, igire ku mavi, utuze imbere y'Uwiteka. Ndakwibutsa ngo kuva Imana iri mu ruhande rwawe, ukabura bizi wowe ikintu kibuze muri twebwe nuko ubimenye, nuko ubizirikana. Kuko icyambere cyo burya kigukamuye cyangwa kikunyeganyije, icyambere gikora kigukuramo iryo jambo. Kajya naho wumva rwose Imana ishobora kuba yaragutaye, itakubona, itazi naho uri. Ariko reka umbwire ngo irakuzi. Izi n'amazina yawe, izi n'umubare w'umusatsi uri ku mutwe wawe. Irakuzi imbere n'inyuma. Irakuzi. Hari n'ibyizi wowe utazi. Hari n'ibyo byawe byo yo izi wowe utazi. Turasabwa kuyizera, turasabwa kwitumbera, turasabwa kwihanga amaso, turasabwa kumva ko ari byose muri byose, ukabyakira muri wowe ikije cyose, ukakibwita ubw'Uwiteka ari mu ruhande rwanjye, umubisha wanjye yabandi. Kandi mu by'ukuri urabibona, birakugarije, urabibona. Ariko turiza mu Uwiteka, uhigihe, give time, igihe nigisohora cya kindi uzacyakira. Rero bera amaso umugisha wawe kugira ngo hataza kugira icyo gukora mu biganza. Bera amaso umugisha wawe kugira ngo umwana Satani atawuguhuguza. Nuko icyo agamije nuko kukwiba. Kukwiba ntabwo ari ikindi, nuko kwiba umugisha, nuko kwiba gusenga, nuko kwiba kwihangana, nuko kwiba kwizera, nuko kwiba byandi by'umumaro bigufitiye umumaro. Ntabwo kukwiba ari utungutu two twe tuba tureba. Kukwiba nyako no kukwiba ibyo bigeze kubabwira ngo dukeneye kugira password muri uru rugendo rwa Gikristo turimo. Ugira password yatuma ntawe upfa kuvogera telefoni yawe. Nko kugira password muri computer ntikabe hagira uyivogera. No muri uru rugendo rw'agakiza ugombye kugira password, ugombye kugira akantu wibikaho ku buryo icyakunyeganyeza icyo ari cyo cyose wakibonera kukibyiga. Kukibyiga ni iki? Niyo password. Ese ufite password yo kwizera, ufite password yo kwihangana, ufite password yo gusenga, cyukubise cyose urasenga cyangwa urasohoka ukajya kuvuga. Uyu munsi naje guhumuriza ngo Uwiteka ari mu ruhande rwawe. Ubwo ari mu ruhande rwawe rero umubisha wawe ntaho yava, nta n'icyo yagukora. Ndagira ngo nye nkwibutsa ngo Imana itemeye yuko hagira ikikubaho, nta cyakubaho, kubera ko ishoboye byose, nta kinanira. Ntabwo yashobora byose inanirwe kukurinda. Ishoboye byose, muri byose ishoboye no kukurinda birimo, muri byose ishoboye no kurwanirira birimo, muri byose ishoboye no kugutsindishiriza. Njya mbibabwira abo tuziranye, ubwo mba nanibagiwe yuko hari abo tutaziranye. Abo tutaziranye bashobora kuba bambonye bwa mbere, namwe ndabishimiye. Ariko njya mbwira abo dusanganywe ngo nta kindi kizadushoboza gutsinda muri uru rugendo uretse kugira icyo kintu gikomeye cyo wibikaho, cyo Satani azajya kurebera amatya ngo akagutinya, akavuga turiya uriya wapi kabisa, ntako ntagize. Imana nayo ahiri ikakureba, ikaba yakwirata, ikavuga iti wazembagiye, wabonye umwana wanjye. Kuko byagenze kuri Yobu. Agize ngo se hari imbabazi Imana Satani yari afitiye umwana w'umuntu? Nta mbabazi yari yagiriye Yobu. Yamucagaho akajiginwa kugeza igihe cy'Imana yamwemerera iti kora kuri ibi, ukore no kuri ibi no kuri ibi no kuri ibi, ariko ibi ngibi ntabwo wemerewe. Rero bivuze bwoko bw'Imana, ibyatunyeganyeza birahari. Ariko uyu mukunzi wacu, Imana yacu, inshuti yacu, kuva iri mu ruhande rwacu, ntabwo mubisha wacu ntacyo yadukora. Rero Imana yo mu ijuru ibaha umugisha, ikomeze kubandindira. Mwebweho tutari tuziranye, namwe ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Ni Apostle Jolie umuganwa, nishimiye kongera kubana namwe, kandi vuba aha ngaha turakomeza. Nkeneye ko tuza kongera tukajya tuganira. Mwongere mujye mungezaho ibitekerezo byanyu, mungezaho ibyifuzo byanyu, mukomeze munsengere, mukomeze dufatane urunana muri urugendo turimo, nicyo kizadushoboza. Imana yo mu ijuru ibaha umugisha. Ndagushimye Uwiteka Mwami Imana, ndaguhimbaje, nagusabye ntangira ndakwinginga ngo ubane nanjye, abari uvugisha ubwoko bwawe. Nguhaye icyubahiro yuko uko wabavugishaga nanjye ari kwamvugishaga, ko wabaganirije nanjye ari kwanganirije. Bakoze kudusubiraho
kongera kutwibutsa ko ari we inshuti yacu, ari we Mana yacu, ari we byose byacu, ukatwibutsa ko kuva uri mu ruhande rwacu umubisha wacu ntacyo yashobora. Shyirwa hejuru kuko zerera ibirenze ibyo natuye, ugirire neza buri wese kandi umuhe umugisha, kandi ukomeze kumwiyereka, ukomeze kumuba hafi muri byose, mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Shalom, shalom.